turabasuje kandi tubaye ikazi mwe mwese mwahisemo gufungura Imari Media Channel. Imari Media ni channel yanyu kandi yacu yabazana inkuru zitandukanye z'ubuzima bwa buri munsi bwa muntu. Urukundo, love. Umurimo, work. Ubuhamya. Did you ever feel loved, depressed, cared? Wigeze wumva ukunzwe? Wigeze ubabara? Wigeze wumva witaweho? Imari Media televiziyo ya Imari Business Group tugiye kujya tubagezaho ibiganiro bitandukanye bizatuma wumva agaciro kawe kurutaho. Whom you really are. We really care about you. Tubahaye ikaze. Love, an intense of feeling deep affection. Kumva witaye ku kintu cyangwa umuntu cyane. A great interest and pleasure in something. Kumva unezerewe umuntu cyangwa ikintu ukumva kiragushishikaje. Ese wari wabwirwa amagambo y'urukundo meza cyane ukumva umuntu arakubwiye ngo I promise to love, cherish and support you until the day I take my last breath. Cyangwa I promise to be by your side forever and for always. I love you. Ese uvuga ijambo urukundo? Uvuga ijambo ndagukunda cyane? Ubusanzwe ijambo ndagukunda ni ijambo buri wese abwirwa kumva rahindutse muri we bitewe n'ubimubwiye n'ukuntu abantu bari hagaciro cyane cyane kuri dakunze kuvuga n'umuntu ubonetse wari we wese. Icyakora harandi magambo ushobora kubwira umukunzi wawe akamuryohera kurusha ko wavuga ndagukunda. Ukumva umuntu arakubwiye ngo uzaba hose nzaba ndi kumwe nawe, uri uw'agaciro kuri njye, umfatiye runini, nkwibonamo, tuzasazana. Ayo ni amagambo akenshi abantu bakunze kubwirwa bari mu rukundo. Ubuzima bukaryoha koko. Ukumva ni wowe uriho, ukumva ni wowe uriho koko, ukumva urarinzwe, ukumva nawe agukoraho. Uyu munsi Imari Media urubuga rwa YouTube channel rugiye kujya rubagezaho inkuru z'urukundo, twabarebeye ingesi 10 abakobwa bari mu rukundo bagira zibangamira abasore bakundana, ugasanga urukundo rurangiritse ahari ibyishimo hakaba umubabaro. Iyo umukobwa n'umusore bari mu rukundo biba byiza ndetse bikabaryohera cyane iyo bumvikana kuri buri kimwe. Usanga kenshi abakobwa bafite utuntu duto na duto bakora iyo bari mu rukundo tudashimisha abakunzi babo. Tujye kwifashisha urubuga Elcrema mu kukugezaho amakosa 10 abakobwa bakora bakarakaza abakunzi babo cyangwa se bakabababaza. Ikosa rya mbere ni ugushaka gutwara umwanya wose. Kimwe mu bintu abakobwa bakora ngo bikabangamira abasore harimo gushaka gutwara umwanya w'umusore wose. Ibivuze kumuhamagara igihe cyose, gushaka kumenya aho ari igihe cyose n'icyo ari kuhakora, gushaka kubonana nawe buri gihe wumva ubishatse, mbese ni mu mwanya wo kubaho ubuzima bwe yisanzuye. Ibi ngo bibangamira abasore batari bake kuko bayifuza kwa mu mwanya wo gukora gahunda ze, kubonana n'inshuti ze ndetse n'ibindi bitandukanye. Nibivuze ko nta gaciro guha, ahubwo wishaka ku mwanya we wose ujyamo wowe gusa. Muhu mwanya yitekerezeho, muhu mwanya w'umugabo, muhu mwanya gukunde. Ikosa rya kabiri ngo abakobwa bakunda gukora ni ukuganiriza inshuti ibibazo bafitanye n'umukunzi nk'aho ari ibisanzwe. Abasore usanga baba bazi neza ko abakobwa baganiriza inshuti zabo ibijyanye n'umusore bakundana, ariko nanone ngo abasore nibakunda kuganiriza inshuti zawe ku bibazo mwagiranye ngo nurangize unabifate nk'aho kubivuga ari ibintu bisanzwe. Ngo abasore babyanga cyane cyane iyo bishyize ku mbuga nkoranyambaga, yaba mu buryo buziguye cyangwa butaziguye. Iyo umusore agukunda
abayumva wamubwira inshuti ze ariko ntuvuga ibibazo mugirana yamenye ko wabivuze ngo biramubabaza rero gira ibanga umenye ibyo ubwira inshuti zawe ku musore mukundana hatutangiza urukundo rwanyu icya gatatu ni ukwisanzura cyane no kwigenga cyane ubusanzwe abasore bakunda umukobwa wigenga kandi wisanzura ku buryo byoroshye kuganira nawe ndetse ngo abakobwa bigenga baba bazi icyo bashaka mu buzima iba ariko ngo iyo birengeje urugero abasore barabyanga abakeka ko uko kwigenga kwawe no kwisanzura cyane bifite ikindi bihatsi yaba ari uburara cyangwa indi mico itari myiza icya kane no guhorana n'abasore no kugira inshuti nyinshi z'abasore abakobwa bakunze kubangamirwa cyane no kugira umukunzi ufite inshuti nyinshi z'abakobwa ariko bakifata nkaho kugira inshuti nyinshi z'abahungu ntacyo bitwaye ndetse ugasanga hari ufite umukunzi ariko agahorana n'abasore muri za gahunda zitandukanye ibi bibangamira abasore cyane iyo umukunzi wabo ahorana n'abasore ibi ngo si ugufuha cyangwa ibindi ahubwo biri muri kamere y'umuntu kubabazwa n'iyo umukunzi wawe afite inshuti nyinshi badahuje igitsina ahorana nabo bagirana gahunda zitandukanye rero wikururana n'abandi basore benshi bitazababaza umukunzi wawe gatanu guhora ushaka kumuhindura usanga hari abakobwa bakundana n'umusore ufite imico runaka cyangwa akamenyero runaka kadahuye n'uko babyifuza ariko bakizera ko bazabahindura uko bumva babishaka si bibi kuba wafasha umukunzi wawe guhinduka cyangwa kureka ingeso mbi nko kunywa itabi cyangwa kunywa cyane inzoga ariko ngo abasore nibakundana gato umukobwa uza mu buzima bwabo agashaka guhindura ibintu byose ukazinga page ye uko buri yawe hari n'igihe ngo umubangamira ugerageza kumukundisha ibintu adashobora gukunda na rimwe urugero umusore ashobora kuba akunda umupira ukagerageza kumukuraho ngo umushyire kure kureba filime z'urukundo ariko burya ngo uburi kumubangamira cyane wishaka kumuhindura genda gake gake icya gatandatu ni ukutamushimira abakobwa usanga kenshi bashimishwa no guhabwa impano cyangwa se kwitabwaho mu buryo butandukanye abasore ngo babazwa cyane niyo birya bakimara kugira ngo bashimishe umukunzi ariko ugasanga ntabwo ajya ashimira na rimwe niba ufite umukunzi kumushimira ni kimwe mu bintu bikomeye aba yifuza vuga thank you merci asante icya karindwi ni ukutamenya igihe adashaka kuvuga ngo muri kamere y'abasore hari igihe aba yumva adashaka kuvuga cyane cyane yafite ibyamubabaje niba mukundana ashobora kubikubwira mu ncamake cyangwa ntanabikubwire niko ateye hagakurikiraho guceceka kugira ngo abanze yakire ikibazo yahuye nacyo cyangwa ashobora no guceceka ntacyo yabaye yari muri iki gihe cyo guceceka rimwe na rimwe bari kwitekerezaho hanyuma ugakomeza kumuhatira kuvuga arabangamirwa cyane muho mwanya umenye igihe adashaka kuvuga umunani kutumva ibyo ashaka kugeraho mu buzima bwe buri muntu wese mu buzima afite ubuzima yifuza kubamo ndetse n'ibyo ashaka gukora n'ibyo ashaka kugeraho kugira ngo atere imbere goals abasore ngo babangamirwa cyane niyo umukunzi wabatekereza ko ibyo bari gukora cyangwa bateganya gukora nta kintu bizabagezaho cyangwa ari ibintu bidafatika abatekereza ko ari wowe umuntu wagakwiye kumwumva kurusha abandi iyo umweretse ko ibyo akunda ari imfabusa biramubabaza mwereke ko umwitayeho umubwire ngo ni byiza umutere imbaraga zo gukomeza icyenda gukomeza gukoresha telefone muri kumwe abakobwa bakunda telefone cyane pe kabari gupostinga ureba status chilling with your friends ariko igihe muri kumwe umusore abashaka kumuha umwanya wa hose ndetse ukanamutega amatwi iyo abona ukomeza kwita abantu kuri telefone ubutitsa cyangwa ugakomeza wandikirana n'abantu ku mbuga nkoranyambaga ureba agahise kose kuri internet biramubangamira cyane kabone nubwo atavuga arabangamirwa menya guha umwanya umusore mukundana umwumve umugenere umwanya we umuha umwanya gukunde cya cumi ari nacyo cya nyuma ni uguhorana amaganya guhora uburana kudashima ugahora urira wibuka ibyabaye
ubuzima nta muntu utagira ibibazo ariko abasore ngo banga umukobwa uhorana utubazo tutarangira mu buzima bwe ikibazo suko waba ufite ibibazo ahubwo ngo uburyo uhiranwa nabyo nkuko byitwaramo nibyo bimubangamira abasore ngo bakunda umukobwa uzi kwikomeza no kwihagararaho igihe afite ibibazo kurusha uko wahora mu maganya n'agahinda katarangira rero umukobwa niba ushaka kubaka rugakomera niba ushaka ko umusore azajya kubwira amagambo meza akubwira ngo umufatiye runini akubwira ngo aho uzaba hose nawe azaba hari azahora hari ku bwawe azatuma wishima irinde zino ngeso icumi abakobwa bakunda gukora zikababaza abasore ushobora kuba ufunguye video mu kanya kuko turi kuvuga ku ngeso icumi abakobwa barimo urukundo bagira zibangamira abasore iya mbere twabonye ko ari ugushaka gutwara umwanya we wose kabiri tubona ko ari ukuganira inshuti zawe ibibazo bafitanye n'umukunzi nk'aho ari ibisanzwe gatatu twabonye ko kwisanzura cyane ko ari ukwisanzura cyane no kwigenga cyane kane no guhorana n'abasore no kugira inshuti nyinshi z'abasore gatanu ngo ushaka kumuhindura gatandatu ni ukutamushimira karindwi ni ukutamenya igihe adashaka kuvuga umunani ni ukutumva ibyo ashaka kugeraho mu buzima bwe ukabipinga icyenda ni ugukomeza gukoresha telefone muri kumwe icumi ni ugahorana amaganya reka mbashimire ko mwahisemo gufungura Imari Media reka nizere ko mwaryohewe please subscribe like and share ntuzuyaze kuduha comment we are here for you nitwa Irabizi ndabashimiye.